Isambiri zuzuye muri studio za Televiziyo Rwanda twizere ko muri bose mukomeje kumererwa neza n'umwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni mu buryo burambuye njye ndi Gloria Mukamabano ndafatanye na Fideli irizamimbuto muri aya makuru turavuga ko perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yatangije inama ya 19 y'ibihugu na za guverinoma bihuriye mu muryango wa francophonie naho mu gihembwe kidasanzwe abasenateri batoye abagize biro za komisiyo zihoraho za sena ibitaro bya muhororo by'akarere ka Ngororero bigiye kubakwa bundi bushya nk'uko umukuru w'igihugu yabyemereye abaturage kugira ngo serivisi zibitangirwamo zirusheho kunozwa Katongere tubahe ikaze muri aya makuru ya Televiziyo Rwanda nari bikomeje mu ngingo z'ingenzi perezida w'Ufaransa Emmanuel Macron yatangije inama ya 19 y'ibihugu na za guverinoma bihuriye mu muryango wa francophonie mu ijambo rye umunyamabanga mukuru wa OIF madame Louise Mushikiwabo yavuze ko francophonie ishyira imbere gukora na n'izindi ndimi kandi ngo ntigomba kwitiranywa na politike ya kera y'Ufaransa muri Afrika reka tubibaze Jean Damascene Manishimwe ari i Paris mu Ufaransa Uyu munsi wa mbere w'inama ya 19 y'abakuru b'ihugu na za guverinoma inama ibera hano mu Faransa. Ku munsi wa mbere w'inama perezida w'u Faransa w'ihugu cyacyo nyuma y'imyaka 33 kitayakira yavuze ko ururimi rw'igifaransa rugomba kurushaho guhuza abaruvuga ibihugu bikoresha ururimi ahamagarira ibihugu bigize uyu muryango wa francophonie by'umwihariko gufatanyiriza hamwe kwimakaza amahoro no kurwanya ibitera amakimbirane n'ibyahembera hirya no hino mu bihugu bigize uyu muryango ariko nanone no hirya no hino muri Afrika twakumva uko perezida w'u Faransa Emmanuel Macron yabivuze asaba ibihugu gukorera hamwe Si s'il en fallait encore que le français est ce pont entre les siècles Igifaransa ni ikiraro gihuza ibisekuru amoko y'abatuye isi ndetse n'abantu muri rusange nibyo francophonie umuryango udufasha gutuma ibyo bigerwaho kubakira ku budasa dusangiye kandi twongera kunagura ubudasa bw'urusobe n'ubwinshi byubashywe kandi byubakiye kuguha agaciro imico n'abantu b'ingeri nyinshi nk'uko bishimangirwa n'umwanditsi Suleiman Bashir mu gitabo cye giheruka niyo mpamvu nanone nizera ntashidikanya ko francophonie ari agace gafite ijambo rihamye mu bya diplomasi bidufasha no gutatura amahurizo y'iki kinyejana twese hamwe nk'abahujwe n'igifaransa tugomba kugerageza gusangira iterambere ry'ikoranabuhanga ibi nibyo bigomba gutuma dufatanya guhanga ibishya no gukuba kenshi ubushobozi bwacu mu bijyanye n'ubuhahirane no kuba ku rwunge rw'ikoranabuhanga ridufasha kurinda abaturage bacu twese hamwe nk'abitsamuye tugomba kurwanya ibihuha n'urwango bikwirakwizwa mu buryo bwa murandasi kurwanya imvugo z'urwango mbwirwaruhame z'ivangura ruhu imvugo zikongeza ironda ko discours de haine les discours racistes les discours antisémites mu gutangiza iyi nama ya 19 y'abakuru b'ihugu na za guverinoma umunyamabanga mukuru w'umuryango wa francophonie madame Louise Mushikiwabo yashimiye ibihugu kuba byaramugiriye icyizere bikamushinga kuvugurura uyu muryango guhera muri 2019 agaragaza ko hari byinshi uyu muryango umaze kugeraho birimo cyane cyane kuba warafashije urubyiruko n'abagore cyane cyane ko icyari igice kigize umubare munini w'abatuye ibi bihugu bya francophonie madame Louise Mushikiwabo yagaragaje kandi ko igifaransa ari ururimi rugomba gukorana n'izindi ndimi ko atari ururimi ruhanganye n'urundi rurimi urwo ari rwo rwose haba muri Afrika ndetse n'ahandi ariho hose ku isi madame Louise Mushikiwabo yabivuze muri aya magambo et non la francophonie n'est pas la france afrique Elle n'est pas seulement hexagonale. Francophonie ntabwo ari akarima k'Ubufaransa muri Afrika. Si umuryango w'Abanyafurika, ni umuryango w'isi yose. Uyu muryango uri ku migabane itanu. Ni umutungo rusange w'ibihugu na guverinoma 88. Ejo tuzaba turenze 88. Ni umuryango wisanisha n'ibihe kandi uteye imbere, ukataje mu mishinga ihamye. Nyuma y'imyaka 54 ishinzwe OIF ni umuryango mpuzamahanga uhuriweho n'ibihugu wabashije kujyana n'ibihe kugisha inama no gutega amatwi urubyiruko n'abagore ibyiciro byombi dushyize imbere mu bikorwa byacu
Nyuma y'uyu munsi wa mbere abakuru b'ihugu na za guverinoma bazakomeza ku munsi w'ejo ku wa gatandatu baganira ku ngingo zitandukanye muri iyi nama bakazanasuzuma ubusabe bwa bimwe mu bihugu byasabye kwakirwa muri uyu muryango nk'abanyamuryango buzuye tukaba twatanga urugero nk'igihugu cya Ghana ku mugabane wa Afurika cyari gisanzwe ari igihugu cy'indorerezi ariko kikaba cyarasabye kwakirwa byuzuye nk'umunyamuryango hakaba n'igihugu cya Angola nacyo cyasabye kwinjira muri uyu muryango nk'indorerezi nk'icyiciro kiganisha ku kuba umunyamuryango buzuye mu myaka iri imbere abakuru b'ihugu na za guverinoma bakaba bazayifataho umwanzuro ku munsi w'ejo ndetse banaganira ku zindi ngingo nyuma zanatangazwe imyanzuro y'iyi nama ya 19. Jean Thomas Seniman Ishimwe i Paris mu Bufaransa. Reka tuve i Paris tubabwire ko kuri uyu wa gatanu Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr Edouard Ngirente yahagarariye Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame mu birori byizihiza isabukuru y'imyaka 200 y'ubwami bwa Lesotho bumaze bubayeho ariko kandi bikaba byanahuriranye no kwizihiza isabukuru y'imyaka 58 ubwami bwa Lesotho bumaze bubonye ubwigenge muri birori byaranzwe n'akarasisi ka gisirikare ndetse n'ak'abaturage bo mu bwami bwa Lesotho Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente yashyikirije ubutumwa bwihariye bwa Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yoherereje umwami Letsi wa gatatu w'ubwami bwa Lesotho. Itangazo dukesha ibiro bya Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda kandi rivuga ko Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente yanahuye na Minisitiri w'Intebe w'ubwami bwa Lesotho Samuel Ntsokwane Matekane hasinywa kandi n'amasezerano y'ubufatanye hagati ya guverinoma z'ibihugu byombi. U Rwanda n'ubwami bwa Lesotho basanzwe bafitanye umubano mwiza watangiye mu 1983 n'umubano kandi ugaragazwa no gusurana ndetse n'amasezerano y'imikoranire itandukanye yasinywe ku mpande zombi. Naho mu gihembwe kidasanzwe abasenateri batoye abagize biro za komisiyo zihoraho za Sena ndetse hanemezwa komite igenzura imikorere ya Sena imyitwarire n'imyifatire ndetse n'ubudahangarwa bw'abasenateri. Reka tubibaze Kwizera John Patrick. Perezida wa Sena Dr. Kalinda François Xavier niwe watangije amatora y'abagize za komisiyo za Sena uko arenye. Igikorwa cyayobowe na Vice Perezida wa Sena ushinzwe amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma Senateri Nyirahabimana Sorina. Mbere y'uko amatora y'abayobozi ba za komisiyo atangira, umusenateri wifuza kuyobora komisiyo yahabwaga iminota 3 yo kwiyamamaza kugira ngo agaragaze ubushobozi n'ubunararibonye bituma yifuza kuyobora imwe muri komisiyo za Sena. Muri aya matora senateri Usta Kayitesi yatorewe kuba perezida wa komisiyo ya politiki n'imiyoborere muri Sena y'u Rwanda. Senateri Uwera Pelagi atorerwa kuba vice perezida w'iyi komisiyo ya politiki n'imiyoborere. Senateri Sengiyumva Fulgence we yatorewe kuba perezida wa komisiyo y'iterambere ry'ubukungu n'imari muri Sena y'u Rwanda. Naho vice perezida Abanyina wa Mwiza Leticia. Senateri Murangwa Ndangiza Hadija yatorewe kuba perezida wa komisiyo y'ububanyi n'amahanga, ubutwererane n'umutekano. Mu gihe ku mwanya wa vice perezida w'iyi komisiyo ari senateri Rugira Amandi. Hatowe kandi senateri Umuhira Adri nka perezida wa komisiyo y'imibereho y'abaturage n'uburenganzira bwa muntu muri Sena. Mu gihe vice perezida w'iyi komisiyo hatowe senateri Niyomugabo Cyprien. Hemejwe kandi komite igenzura imikorere ya Sena, imyitwarire, imyifatire n'ubudahangarwa bw'abasenateri. Igihembwe gisanzwe kizatangira ku wa mbere w'icyumweru gitaha, aho bazibanda ku bikorwa bijyanye n'inshingano za Sena zirimo gutora amategeko, kugenzura ibikorwa bya guverinoma, kwemeza abayobozi no kugenzura iyubahirizwa ry'amahame remezo ateganywa n'itegeko nshinga. Kwizera John Patrick i Kigali. Atuye mu karere ka Ngororero, ibitaro bya Muhororo by'aka karere bigiye kubakwa bundi bushya nk'uko umukuru w'igihugu yabyemereye abaturage kugira ngo serivisi zibitangirwamo zirusheho kunozwa. N'ibitaro bimaze imyaka 92 byubatswe bikaba kandi byari bishaje ku buryo byabangamiraga serivisi haba ari kubabyivurizamo ndetse n'abakozi babyo. Theogene Twibanire. Inyubako z'ibi bitaro bya Muhororo zigaragarira amaso ko zishaje bigashimangirwa n'abaturage bahivuriza. Birimo biragenda birahomokaho gake gakeya, ikintu bivugurura n'amabati arashaje. Batuvura neza, badukurikirana umunsi ku munsi, ariko ikibazo ni ibitaro bishaje. Tubona baduhindurira ibindi bitaro kuko abantu bari kurushaho kuba benshi, bakabura aho baryama. Ku gitanda hari kuryama abantu barenze babiri. Nkaba mbona ari cyo wenda mwadukurikiranira kugira ngo mwagure ibitaro byubake neza, ashaka mwabigira na taje.
abakozi muri bitaro nabo bemeza ko bitakijyanye n'igihe bakurikije uko bifuza kwakira ababagana uko bimeze mu buryo bubangamyemo hari inkinyubako ni nantoya hariho tubiye nka maternity naho babyariza kose pe ihato cyane kubyo nawo ni buryo bw'uwinjemo n'ubwo mwabona yuko hari ikibazo gikomeye abarwayi aho bakirirwa ni hato cyane ku buryo batabasha guhabwa serivisi uko bikwiye kubyo nawo bwa ushobora kubaza uti ese buryo wenda n'umuvuno na garide y'abaforomo ni hehe bakubona nawo bwa ntandwa yagusobanura ngo ni hano baba maternité nko yabivuze neonatologie itajyanye n'igihe turimo ukabona ko kurinda abana infection nicyo tuba twifuza ko abana tubakira bagataha ari bazima ariko ubona ko hakiri hato cyane ku buryo baramutse batwubakiye bakatwubakira ibitaro bijyanye n'igihe nabyo byaba ari byiza noneho na urgence yacu aho twakirira indembe naho ubona ari hatoya kapasite yayo ni ntoya cyane ku buryo iyo abantu bamaze kuba benshi biba ngombwa ko tubimundira mu maserivisi tutara bastabiliza neza kubera ko ari hatoya kapasite y'ibitaro biri mu 133 na abarwayi baba bari ku bitanda ni bikeya aho ariko nanone narebe space nkabona space birimo ni ntoya umuyobozi w'akarere ka Ngororero wungirije ushinzwe ubukungu Uwihoreye Patrick yavuze ko ibi bitaro vuba aha bigiye kubakwa bundi bushya si ukubivugurura ntabwo ari no kubivugura ahubwo ni ukuzubaka ni bitaro umukuru w'igihugu yemereye abaturage ba Muhororo nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame anandetse bishakirwa ingengo y'imari bigiye gutangira kubakwa muri uku kwezi kwa cumi turimo kwa 2024 kwa cumi kwa cumi n'umwe byatinze mu masoko ariko muri uku kwezi kwa cumi kwa cumi na kumwe nibwira ko bishobora kuba bitangiye kubakwa hari gutegurwa hazimurirwa abarwayi mu gihe imirimo izaba itangiye abarwayi hari aho bateganirijwe hari ikigo nderabuzima kindi cyegereye ahanga ibitaro byari biri kiri mu gutunganywa ko abarwayi ariho baba bavurirwa noneho serivisi zindi zisaba ibikoresho bitari ku kigo nderabuzima zikaba zaba ziri mu gutangirwa ku bindi bitaro by'akarere byegereye byakabaye ibitaro bya Muhororo ni byo mu 1932 byubatswe hari byo gufasha cyane cyane abakozi bakoraga mu by'amabuye y'agaciro biza guhinduka ibitaro by'akarere kubyubaka neza umukuru w'igihugu yabyemerera abaturage ubwo aheruka muri ibi bice izi nyubako zabyo zizashyirwa hasi hazamurwe inshya amakuru akaba avuga ko kubyubaka bizatwara amafaranga y'u Rwanda abarirwa muri miliyari 30 Théogène twibanire Ngororero mu yandi makuru kandi minisitiri w'ubutabera Dr Ugira Shebuja Emmanuel yasabye abagenzacyaha gukomeza kuzirikana ko kugira ngo umurimo ujyanye n'ubutabera ukorwe neza bakwiye kuzirikana amahame y'ingenzi arimo kwanga umugayo bakirinda ruswa kugira ngo babashe guha abaturage serivisi nziza bigaruseho mu nama rusange y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB yateranye kuri uyu wa gatanu reka tubibaze Aime Bote Mushashi gukora kinyamwuga mu mucyo yifashishijwe ikoranabuhanga niyo yari insanganyamatsiko y'iyi nama ni inama yahurije hamwe abayobozi bakuru b'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB n'abahagarariye abandi bagenzacyaha bo mu gihugu hose baganira ku byagezweho imbogamizi bahuye nazo no gufata ingamba nshya kugira ngo barusheho kuzuza inshingano zabo neza umunyamabanga mukuru wa RIB Ritadi Colonel Jean Ruhunga yavuze ko mu by'ingenzi bibanzeho muri iyi nama ari ugukora kinyamwuga no gukorera mu mucyo gukora kinyamwuga hakubiyemo ibintu byinshi hakubiyemo ubunyangamugayo hakubiyemo gutanga serivisi ikenewe noneho bigakorwa mu buryo buri transparent mu buryo bugaragara buri muntu ko amategeko yubahirijwe impamvu rero twashyizemo gukoresha ikoranabuhanga kugira ngo tubigereho nuko nk'uko mubizi u Rwanda rwashyize imbaraga nyinshi mu ikoranabuhanga ikoranabuhanga rirahinduka buri munsi abagizi ba nabi barifashije iryo koranabuhanga kugira ngo bakore ibyaha bigoye gutahura natwe rero tutifashije iryo koranabuhanga ngo tukumire ibyo byaha
cyangwa nibinakorwa tubitahure tubigenze twasigara inyuma ugasanga abagizi banabi barakomeza ubugizi bwa nayo bakoresheje iryo koranabuhanga. Bamwe mu bagenzacyaha bitabiriye inama bavuze ko gukora kinyamwuga no gushyira umuturage ku isonga ari byo bagiye kurushaho gushyiramo imbaraga. Idufashije gutegura aho turimo tugana kandi muri byose dushyira umuturage ku isonga. Nicyo cya mbere, uko tumwakira, uko tumva ibibazo bye, uko dukurikirana ikibazo cye kugeza aho ubutabera. Aho tugiye, aho twakoraga, twigisha n'abagenzi bacu twasize ku kazi, tubereka nyine ibyo twize bitagenze neza, tubabwira ko bagomba kubikosora kugira ngo tubashe guha serivisi nziza umuturage, ku muturage niwe dukorera, muturage ku isonga. Minisitiri w'ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya Leta Dr. Emmanuel Ugira Shebuja mu butumwa yahaye abagenzacyaha yabasabye kuzirikana ko ubugenzacyaha ariyo ndorerwamo y'ubutabera, bityo bakwiye kwitwararika bagashyira imbere ubwangamugayo. Ko ari ibyangombwa bisabwa kugira ngo umurimo ugerweho neza w'ubugenzacyaha, harimo ubwangamugayo. Turabizi yuko abenshi muri bo bafite kwanga umugayo, integrity, ku buryo usanga ariyo mpamvu n'akazi kagenda neza. Ariko ntiyabura umubare runaka w'abatagendera muri uwo murongo, bikaba ngombwa ko duhora twibukiranya iri hame rya ngombwa. Ko nk'uko nabivuze kare, ubugenzacyaha buriya ni nk'ariyo ndorerwamo yo mu butabera, ko abenshi batangirira ariya, ugasanga rero bisaba yuko n'ubikora aba ari inyangamugayo. Ariko ikindi cyangombwa ni uko twibukiranyije yuko ibyaha bigenda bihindura isura, bikaba ngombwa yuko dushakisha inzira zose zishoboka kugira ngo dushobore kubiyashya ibyaha, harimo n'ikoranabuhanga. Iyi nama rusange iba rimwe mu mwaka, aho ihuza abayobozi bakuru ba RIB n'abagenzacyaha bakorera mu gihugu hose. Kuri inshuro yari yitabiriwe n'abagera kuri 286. Aime Bote Mushashi, i Kigali. No mu gihe mu kwezi gutaha kwa 11 u Rwanda ruzitabira inama ya 29 izwi nka COP29, ibihugu byasinye amasezerano yaragamije kubungabunga ibidukikije. Abazahagararira u Rwanda muri iyi nama bavuga ko kimwe mu byo bazajyanayo harimo kwerekana intambwe ibihugu cyangwa se igihugu kimaze gutera mu kubungabunga ibidukikije, ndetse no kugaragaza ahari ibikorwa byashorwamo imari muri uru rwego. Reka tubibaze mugenzi wacu Jean-Claude Mutuyezu yafatanyije na Joseph Mushimire. Ingingo irebana no gutera inkunga ibikorwa bijyanye no kurengera ibidukikije, gukumira no guhangana n'ingaruka z'iyangirika ry'ihumana ry'ikirere ni zimwe mu ngingo zitezweho kunguranwaho ibitekerezo mu nama izahuza intumwa z'ibihugu byasinye amasezerano ya Paris izabera muri Azerbaijan guhera mu mpera z'ukwezi gutaha kwa 11. Ikibazo cyo kubona amafaranga ashyirwa muri ibi bikorwa nacyo kiracyaringora abahizi, cyane ko n'ibihugu ubwabyo bigomba kuyishakamo bidategereje gusa inkunga z'ibihugu byateye imbere, binagira uruhare rukomeye mu kwangiza ikirere kubera inganda n'ibindi bikorwa byabyo. Stella Ntezeryayo ushinzwe ubukungu muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi avuga ko hakurikijwe uburemere bw'ingaruka z'indagurika ry'ikirere muri uyu mwaka w'ingengo y'imari, hateganijwe 70% by'ingengo y'imari yose azashorwa mu gukumira no guhangana n'ingaruka z'iyangirika ry'ikirere. Yego, kuko nimba mu byibuka duheruka kugira ibyago muri 2023, aho ibiza byatwaye ubuzima bw'abantu, usibye nibyo hari na agriculture sector yacu cyangwa se ibyerekeye ubuhinzi, iyo hataguye imvura hakava izuba bihita bigira ingaruka ku biciro by'ibyo abaturage babasha kubona bakoresha ku isoko. Kubera ibyo rero bituma nka leta tugomba gufata ingamba kandi mu buryo bwihutirwa. Kubera rero ko aribwo tugitangira, twasanze pourcentage itarenga 10%, ariko uko tugenda dushira mu bikorwa ingengo y'imari no mu myaka iri imbere turateganya yuko bigomba kugenda bizamuka. Ingaruka zituruka ku indagurika ry'ibihe zikomeza cyane kwibasira ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere birimo ibyo ku mugabane wa Afurika u Rwanda ruhereyemo. Nubwo muri rusange ibyuka bihumanya ikirere uyu mugabane wohereza bitarenga 40% by'ibyuka byose isi yohereza mu kirere. Faustin Munyazikwiye, umuyobozi wungirije w'ikigo gishinzwe kubungabunga ibidukikije REMA,
ashimangira ko hari byinshi u Rwanda rukomeje gukora n'ibigikeneye gushorwamo imari ari nabyo u Rwanda ruzagaragaza muri iyi nama. Navuga nk'ishyirwaho ry'ikigega gifasha mu guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe, Rwanda Green Fund, kimaze nibura nyuma y'imyaka 10 kuba gifite kimaze gukusanya imari ishobora kuba irenga miliyoni 200 z'amadolari. Kuba twarashyizeho inzego, twarashyizeho igenamigambi rihamye, haba ku rwego rwa Minisiteri y'imari, kuba n'uyu munsi dufite department cyangwa se urwego rushinzwe climate finance cyangwa se ishoramari ryo kujya mu guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Ibyo byose ni ibyo tujyanyeyo kugira ngo tubibereke, tubereke ngo dore urugendo tumaze kugenda, ariko turacyafite n'ubushake u Rwanda hari amahirwe menshi y'ishoramari kugira ngo tubaze bashore imari mu birebana no guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe, yewe n'isoko rya karubone. U Rwanda rufite intego y'uko mu mwaka wa 2030 ruzaba rwagabanyije imyuka ihumanya ikirere ku gipimo cya 38%. Ibi bikazatwara miliyari 11 z'amadolari y'Amerika. Jean Claude Mutuyezu, i Kigali. Buri minota ibiri umugore apfa abyara, iki ni kimwe mu bibazo by'ingenzi byaganiriweho mu nama yabereye i Copenhagen, aho ni muri Denmark. Ni inama yateguwe n'ihuriro ry'abambasaderi b'abagore bahagarariye ibihugu byabo mu Burayi bw'Amajyaruguru, kandi akaba ari ihuriro riyobowe n'u Rwanda. Reka dukurikire ambasada Dr. Diane Gashumba aragaruka ku mpamvu z'iyi nama. Ni inama yarebaga ku buzima bw'umugore w'Umunyafurika, ikaba yarateguwe n'itsinda ry'abadamu b'ambasaderi baturuka muri Afurika bahagarariye ibihugu byabo muri ibihugu by'Uburayi bw'Amajyaruguru. Yitabiriwe n'abantu bagera ku 100 barimo Abanyarwandakazi batuye ku mugabane w'Uburayi, baje kwitabira umwiherero wa RPF Inkotanyi uzabejo, ariko nanone witabiriwe n'ibigo bikora ku buzima bw'abana n'ababyeyi biba hano muri iki gihugu cya Denmark, birimo cyitwa ICARS, kireba ku imiti n'ubuziranenge bw'imiti. Icyo kigo kikaba mu minsi ya vuba kizaza no gukorera mu Rwanda. Kirimo kuganira na Minisiteri y'Ubuzima na RBC kugira ngo batangire gufatanya n'igihugu cyacu. Kandi hari kampani yitwa Genius nayo ikorera mu Rwanda, ifatanya na Minisiteri y'Ubuzima kurwanya kanseri y'inkondo y'umura bakoresheje ikoranabuhanga. Iyo kampani ikaba iba mu gihugu cya Suede ariko ifite n'ibiro mu Rwanda, kandi ikaba igiye kwagura ibikorwa ikora bakoresheje ikoranabuhanga kugira ngo barebe n'uburyo twanarwanya cyane kanseri y'ibere n'izindi kanseri. Twakiriwe kandi na Ferings Pharmaceutical Company ya hano muri Denmark. Ni ikigo gikomeye gikora imiti, cyane cyane imiti igabanya impfu z'ababyeyi. Nano cyo kikaba gikorera mu Rwanda. Imiti ya Ferings Pharmaceutical ikaba iba mu Rwanda, nibo batwakiriye aha. Twari kumwe kandi na UNFPA, twari turi kumwe kandi na International Vaccine Institute, kuko mubizi ari ikigo cyabo kiba Seoul, ishami ariko nanone ishami rya Afurika. U Rwanda rukaba rwaratsindiye kuba ari rwo rwakira iryo shami. Twaganiraga rero ku buryo twakongera ubufatanye n'ibyo bigo byose n'abandi bagenzi banjye b'ambasaderi, ariko cyane cyane tuganisha ku Rwanda kugira ngo turebe uburyo twakomeza kunganirana mu kugabanya impfu z'abana n'ababyeyi. Mwatubwira iki kibazo cy'ababyeyi bapfa bazize kuva nyuma yo kubyara, ni ikibazo gihangayikishije? Ikibazo cy'ababyeyi bapfa bazize kuva babyara ni ikibazo gihangayikishije, kuko niyo mpamvu ya mbere kuva umaze kubyara, niyo mpamvu ya mbere ihitana ababyeyi benshi ku isi, cyane cyane muri Afurika. Navuga ko mu gihugu cyacu dufite aho tugeze kubera mituelle de sante, ababyeyi bagenda kwa muganga hakiri kare kubera abajyanama b'ubuzima baba babaganirije, ariko no kubera ko tuba dufite n'imiti. Turirinda ariko dufite n'imiti itangwa mu buvuzi bw'ibanze, aho navuga ku bigo nderabuzima, cyane cyane dufite na gahunda y'abajyanama b'ubuzima babivuga hakiri kare.
bavuga hakiri kare bagakomorwamo hakiri kare kugira ngo ababyeyi batapfa bava. Ikindi navuga mu gihugu cyacu cyatumye bigabanuka ni ugukoresha drones. Buriya drones zagabanyije iki kibazo cyane kuko zidufasha gutwara imiti kandi zikihuta. Ikindi ni imiti navuze turimo dufatanyije na Ferenc Pharmaceutical yagaragaye ko ifite ubushobozi bukomeye tuzagenda tubibona uko imyaka igenda iza ariko navuga ngo mu gihugu cyacu dufite aho tubigejeje kandi bigaragara no mu mibare kuba twarabashije kugabanya impfu z'ababyeyi ni urukomatanirwa gahunda nyinshi nyinshi nziza igihugu cyacu cyashyizemo imbaraga. Reka amakuru tuyakomereze ku butumwa bwa Minisitiri w'Ubuzima Dr. Sabin Nsanzimana ku bijyanye no kwirinda icyorezo cya Marburg. Icyorezo cya Marburg ni virus yagaragaye hano mu gihugu cyacu mu minsi ishize ariko turi guhangana nayo kandi hari umusaruro biri kugenda bitanga nubwo ari virus ifite ubukana bwinshi yadutwariye ubuzima bw'abantu ariko dushobora kwihagarika ku buryo ntawongera kuducika hari imiti yagiye itangwa hari n'indi izagenda iza n'ubwo virusi izwi ko itagira umuti uzwi n'urukingo byagenwe ariko hari ibiri mu bushakashatsi kandi natwe tubona ko byafasha mu kuvura abarwaye ku buryo bakira vuba ni virusi rero mu by'ukuri ishobora kwinjira mu mubiri w'umuntu igihe uhuye n'amaraso ukoze ku maraso y'urwaye cyangwa se n'andi matembabuzi bishobora kuba ari amacandwe bishobora kuba ari ibirutsi bishobora kuba ari ibyuya bishobora kuba ari n'umwanda uturuka mu mubiri umuntu akaba yawukoraho nayo mpamvu dufite abakora kwa muganga benshi bahuye nayo cyane cyane abavurirwa indembe iyo virusi igeze mu mubiri irihuta cyane nacyo kigaragaza ubukana bwayo ibimenyetso biyiranga ni bitatu by'ingenzi icya mbere ni ukugira umuriro mwinshi icya kabiri ni ukubabara umutwe cyane icya gatatu ni ukubabara imitsi mu ngingo ugacika intege cyane ndetse hakaza n'ibyo gucibwamo urwungano ngogozi ukaba waruka ndetse bikaba byajya no ku bindi byiciro ariko ibyo ni byo by'ingenzi dore rero bimwe mu byo wakora kugira ngo wirinde iki cyorezo cya Marburg. Icya mbere ni ukumenya ko ugomba kwirinda kujya ahantu hari abantu benshi cyane cyane bashobora kuba bafite n'ibyo bimenyetso navuze ni ukumenya ko niba ufite ibyo bimenyetso ntabwo ukwiriye kujya ahari abandi ahubwo ukwiriye kwitabaza inzego z'ubuzima guhamagara wa murongo 114 kugira ngo bagufashe. Ikindi ugomba kwibuka umuco w'isuku gukaraba kenshi cyane cyane igihe wakoze ahantu cyangwa wasuhuzanyije dushobora no gukoresha umuti wica udukoko uzwi nka sanitizer ukaba wafata umuti buri gihe uko ubona bikwiriye ugahanagura ukoza intoki zawe nabyo byagufasha kenshi ibi bishobora kuturinda twese icyorezo cya Marburg. Dukomeze dufatanye twirinde iki cyorezo cya Marburg tuzatsinda. Ikaze nanone makuru ya televiziyo Rwanda twizere ko aho muri hose mukomeje kumererwa neza na makuru mu buryo burambuye. Abakorera mu cyanya cy'inganda cya Bugesera batuye Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda ikibazo cy'umuriro w'amashanyarazi udahagije maze Minisitiri abizeza ko icyo kibazo kigiye gushakirwa umuti urambye. Mugenzi wacu Shadia Uwitonze Providence yarahatubereye. Abashoye imari mu cyanya cy'inganda cya Bugesera bavuga ko kuba Leta y'u Rwanda yaroroheje ishoramari ari kimwe mu byabafashije kuyoboka iki cyanya cy'inganda. Ibi aba bashoramari babigaragaje ubwo Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda yasuraga iki cyanya kuri uyu wa gatanu. Icyakora banagaragaje ko bafite imbogamizi y'umuriro w'amashanyarazi udahagije bikagira ingaruka ku mikorere yabo. We was encouraged to start our investment in Rwanda. Twagize ishyaka ryo gukorera mu Rwanda kubera impamvu nyinshi zitandukanye kuko u Rwanda ni igihugu cyiza muri Afurika cyo gushoramo imari ndetse na perezida wacyo agerageza gushaka iterambere ry'igihugu n'umugabane wa Afurika muri rusange. Ibyo byaduteye kumva neza ko kwagura ibikorwa byacu by'inganda tubikoreye mu Rwanda twatera imbere byoroshye kandi twabigezeho ndetse tubona n'ibyo twari dukeneye byose. The environment is very good.
duhitemo gukoreramo ni cyiza cyane ndetse no gukorana n'abanyarwanda biroroshye kandi ibi byatumye dutera imbere byihuse. Gusa icyo twasaba Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda ni ugushishikariza abashora imari bakanazishora muri bimwe mu bikoresho by'ingenzi dukenera. Ariko nanone ikindi gihangayikishije ni umuriro w'amashanyarazi udahagije, kuko rimwe na rimwe uratudindiza ugatuma tudakora neza. Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Sebahizi Prudence yagaragaje ko Minisiteri ayoboye izirikana uruhare rw'inganda mu iterambere ry'igihugu, akaba ari nayo mpamvu ku bufatanye n'izindi nzego bashishikajwe no gushaka ibisubizo by'ibibazo bibangamiye iterambere ry'inganda. Ikibazo nabonye kiri rusange hano muri iki cyanya cy'inganda nacyo tugomba gukora byihuse, kubaha umuriro uhagije kandi ubonekera igihe, ni ukuvuga umuriro w'amashanyarazi, kuko hari imashini zimwe zishobora guhagarara zikangirika igihe umuriro ubuze nubwo wabura umunota umwe. Ibyo turabiganiraho n'inzego zibishinzwe, turebe ukuntu umuriro wahoraho hano mu ruganda ku buryo budahagarara. Abantu rero bafite inganda hano nabashimira kandi nkabizeza yuko tuzakomeza kuba hafi. Icyanya cy'inganda cya Bugesera kirimo inganda 12 zikora kandi zohereza ibicuruzwa byazo ku masoko yo mu gihugu no ku ruhando mpuzamahanga, ndetse n'izindi 8 ziri kubakwa. Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda akaba amaze igihe asura ibyanya by'inganda hirya no hino mu gihugu hamwe n'ibikorwa by'ubucuruzi muri rusange. Ni nyuma y'iminsi mike ahawe izi nshingano kuko ari umwe mu bagize guverinoma bashyizweho na Perezida wa Repubulika Paul Kagame, batangirana na manda ya 2024-2029. Uwitonze Providence Shadia mu karere ka Bugesera. Rusizi hari abakora ubucuruzi buciriritse mu karere ka Rusizi bavuga ko kudasobanukirwa n'imikorere ya IBM ngo bituma bacibwa amande ya hato na hato, ibituma rero butike nyinshi ngo usanga zifunze kuko abazicururizamo batinya ibi bihano, bakavuga ko bihanitse cyane ugereranyije n'igishoro baba bafite. Reka tubibaze Pascal Nshimiyimana. Iyo ugenda mu duce dutandukanye tw'uyu mujyi wa Rusizi ndetse no mu nkengero zawo, utungurwa no kubona amazu menshi acururizwamo kuri ubu afunze. Nubwo benshi mu bakorera aha batifuza ko amasura yabo agaragazwa mu itangazamakuru, bavuga ko amafaranga bacibwa mu gihe batatanze inyemezabuguzi za IBM amaze kurenga ubushobozi bwabo, mu gihe bo ngo batanasobanukiwe uburyo ikoreshwa. Muri iyo gahunda harimo inzitizi nyinshi cyane zirimo kutamenya gukoresha iyo IBM nk'uko bikwiriye. None ubuyobozi bwo muri Rwanda Revenue kugira ngo buze burushoho wenda kuduha information ku bijyanye n'izo IBM kuzikoresha, ahubwo baza bashishikajwe no kuza kuduha. Ntekereza rero ko ari uko abantu batabyumvise neza ngo basobanukirwe ibyo umusoro ku nyungu, ntabwo babisobanukiwe ngo babyumve neza. Nyine nta mahugurwa yabayo kugira ngo babwire abacuruzi bya IBM ibyo kintu cyo cyabiteye, ahubwo baje gusa bahano ariko nta mahugurwa yabaye. Abenshi muri aba bacuruzi bato ni abacuruza ubuconco, ku buryo gutangira buri gicuruzwa inyemezabuguzi ngo bibagora cyane kandi utabikoze akabihanirwa. Bifuza ko harebwa uko bajya batanga umusoro hagendewe ku gishoro bafite. Ibaze nk'ubu ngubu bari guca amande y'2,200 nk'umuntu ukoresha 300,000 ubwo azongera gukora, birashoboka? Ubarabona bufata ngo 200,000 nibyo baca ngo ubu bafashe ubwa kabiri mu 400,000 utafite ikirango cy'2,500 umuntu aba 200,000 ukongera gucuruza. Umuntu ku giti cyiwe kugira ngo apfe kubyinjiramo bombo, irindazi, imbegu, inzoga, igiki, byose ntabwo byashoboka. Wenda habeho kuba wafata nk'ibintu uri gucuruza babihereza agaciro runaka, bashyireho itegeko ry'amafaranga buri muturage azajya asora, wenda bidakiye muri telefoni kuko twese ntago ariko twize. Ikigo cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority kivuga ko ikibazo nk'iki kitari Rusizi gusa, nubwo ngo kidaterwa cyane no kutamenya gukoresha iyi IBM. Komiseri wungirije ushinzwe abasora ndetse n'itumanaho Witonze Jean Paul yabwiye RBA ko hateguwe inama n'abacuruzi b'i Rusizi ngo bakazarebera hamwe imbogamizi abacuruzi bahura nazo. Gusa ngo gukoresha IBM byo ni itegeko ridafite icyarikuraho. Ubu ngubu twamaze gutegura inama by'umwihariko n'abacuruzi bo muri Rusizi kugira ngo bumvikane kuri iki ngiki, kuri iki ndi kuvugaho. Gukoresha IBM ni itegeko, gutanga IBM ni itegeko, ntago nta n'umwe muri twe bwo hejuru y'amategeko dusabwa kuyubahiriza. Ese hari uwaciwe amande arenganyijwe? Ese hari imyitwarire wenda idakwiriye yaba iri kugaragara? Turebe ikibazo
bashaka kugaragaza ariko ihame ririmo nuko itegeko ryo rigomba kubahirizwa. Ingingo ya 15 y'itegeko nimero 30 karongo kaberamye 2012 ryo kuwa 9 z'ukwa 11/2012 rishyiraho umusoro ku nyongera gaciro cyane cyane ku ngingo yaryo ya 24 ivuga ko umusoreshwa munini utatanze inyemeza buguzi ya IBM acibwa miliyoni 20 z'amafaranga y'u Rwanda. Umusoresha wisumbuye acibwa miliyoni 10, umusoresha uciriritse yishyura miliyoni 5, mu gihe umusoreshwa muto yishyura miliyoni 1 y'amafaranga y'u Rwanda. Pasco Shimimana mu karere ka Rusizi. Amubonye ni Davis D. Ubezute. Meza neza cyane. Ihaze cyane muri televiziyo y'u Rwanda ariko mu makuru kuko ndabizi ko ugeza mu biganiro bitandukanye. Umeze ute tubwire uko wumva wiyumva muri aka kanya? Ndishimye cyane. Aha navuga ko n'ahantu buri munyarwanda wese aba ari proud yo kugaragara. Nko kuba uri ku ijambo uri kundorerwa mu kuri stage y'igihugu cyose. So na ni ibintu by'agaciro cyane. And then ni ibintu buri muntu wese yifuje. Tureba amakuru, twakuze tureba amakuru na n'ubu turacyareba. So ntabwo mwabyumva ukuntu tuba turi kubabona muri kutubona. Wabonye bimeze bite ko wahoze ureba? Wahoze ubona bimeze bite? Nabonye ari byiza ariko hagomba kubamo kuba sharp. Birukanka gukora ibintu kuri gahunda. Tuguhaye rero ikaze Davis D, uri umuhanzi utamaze imyaka mike muri uyu muziki kandi hari ikintu navuga ngo umaze kubaka kinini. Davis D muri uru rugendo uyu munsi twihuta kuko baba bashaka kuririmba kurusha ko mubaza ngo ibibazo byinshi. Aha, wibona ute uru rugendo rwakwigishije iki? So uru rugendo ikintu rwanyigishije, first of all, uhura n'abantu b'ingeri zose, uhura n'abantu batari kuzahura nawe udakora umuziki. So muri make navuga ko umuziki ukora ikirenze kugukuza, kuko umuntu we buri muntu wese yageraho agakura, ariko hari ahandi bikugeza, hari abantu bikwicaranya nabo. Umuziki hari abantu guhuza nabo utari guhura nabo, mbese uragukuza ku bantu bose batandukanye, upfa kuba hari wabonye ibikorwa byawe. So ni ibintu byiza muri make gukundwa, kuko hari ikintu uri gukora. So nicyo kinavuga kinini kirimo impano iruta ibindi. And then ndetse nicyo bikumariye nimba bikubeshejeho. So navuga ko ibyo byose nabibonyemo. Ibyo byose wabibonyemo. Hanyuma Davis D, turaza kugaruka kuri concert uri mutegura, ariko nyine tuba dufite umwanya muto, ariko abantu baba bakeneye yuko umuhanzi tuzanye aririmba. Davis D twahoze tubivuga ku mbuga nkoranyambaga, abantu bakaba bati ahubwo sageze hehe haze. Ubwo rero kugira ngo babone koko ko ari we turi kumwe, hari indirimbo zawe zitandukanye abantu bakunze, hari Dede, hari Micro, hari Farashi n'izindi zitandukanye. Duhere twihuse. Duhere kuri Dede. Twagiye n'iminota mike kugira ngo tugende tugaruka kuri nyinshi, abantu nyine banakumbure bumve impamvu bagomba kuzaza muri concert. Yego. Twagiye. Ngira ngo niba ibyuma bitaratwemerera ariko byemeye twagiye. Stay by step, edu y'umwana nwa Dede, baby si mama Dede, baby byinuza mubimbere, nguyu mwana niyikoraho, arahumura niyikoraho, baramushaka ntibamugeraho, ni donta. Treat me like a soldier, like a soldier. Baby, ndagusabye pendo fa.
kugurisha umutima wo bakoshya yeye ibyanjye ni byanjye abanjye na banjye nobody can talk nobody can touch baby like a dede yeah dede yeah mongoro ya dede nywera mwenyine yenyine. Iyo ni imwe mu ndirimbo zawe zakunzwe cyane Davis Ndyango, nanjye nanakumenyaho cyane iyo ndirimbo narayumvaga kandi nkumva indirimbo yandikanye ubuhanga ariko inaririmbitse neza. Reka tuvuge gato kuri concert. Ufite indirimbo nyinshi abantu bakunze, iyi concert rero ijite twihuri. Mfite indirimbo zo guhera mu myaka icumi. Yego. Imyaka icumi yo nyivuga ni imyaka icumi guhera namenyekana. Yego. Harimo n'iyo ahantu bita muri underground. Nini umuntu wakora ariko byarangiye. Itabizwi ntabwo babazi umwanya byagutwaye. Iyo myaka icumi rero noneho twihuse. Iyo myaka icumi ikintu kirimo ni indirimbo zakunzwe gusa. Yego. Guhera kuri Biryogo kugeza na n'aka kanya kwiheruka. Zose ni indirimbo zakunzwe. Tariki zingahe concert? Yes, tariki ni 30 z'ukwa 11. Yego. Muri Camp Kigali. Ubwo rero kwa 11. Ubwo rero mwabyumvise uwo munsi tugomba kuzaba turiyo. Numvise live yawe irantangaza cyane. Ntabwo nari mbi. Afite nubwa mbere nkubonye uririmba live ariko ngira ngo mwabyumvise ukuntu bimeze. Ryajwi rirahari kandi ry'umwihariko. Tugiye kwihe ndirimbo. Mwe barambwira ngo inoti iri kugenda ndajya ngo turirimbire kenshi. Let's go, let's go. Yes. Kavurimo ariko kazamukamo. Time to kiss in a care. I'm a back to the back, she's so messy. I know this is long. Yeah, yeah. I'm a gassine, quaje. Go to the left, then go. Do shaka left, right, up, down. I got place, got to je. Oh, shot carrying in Shinda Chichirae. Oh, beside it, he's my baby. Oh, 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 my and a green lights are for play shady. Oh, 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 beside it, he's my baby. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yana mu cyumba ndatizambira kuzimya matara. Erega ni sans kuri bed, dam kuri bed kuri matera. Anyambika amapingu ndatuza numva yo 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 yo. Yamfashe for life, she's a queen, she's a lider. Kagira mind iri so nasty, I'm addicted for life. Oh, oh, I don't wanna leave you, baby. Please don't leave me, baby. I don't wanna leave you, baby. Ndagushaka na ai. Arikubwira ngo amasaha arageze. Ariko ubwo nyine kugira ngo tuzatarame nyine birasaba yuko tuzaturi muri iyo concert. Ariko nubwo wambwiye ngo amasaha arageze. Biryogo ni indirimbo yakunzwe. Uriya Ranja nta kuntu wasohoka hano utaririmbyeho gato. Hanyuma tuhite tugana no ku musozo. Nkwifuriza kuzagira concert nziza, ukomeze waguke mu buryo bwose bushoboka. Hanyuma rero niwe udusoreza aya makuru ari kuririmbira abantu Biryogo, kuko ni indirimbo ngira ngo abantu bakumenyeho cyane. Davis, ni indirimbo yubatse izina ryanjye. Navuga ko ibintu byose mfite kano kanya mu muziki, muri kariyeri, bishingiye kuri ku ndirimbo Biryogo. So ubwo rero nta kuntu nyine tutayiririmba, ntago bishoboka. Ngusigiye studio hanyuma twagiye.
n'ababiryogo muriye muze tubine nyamirambo muhaguruke muhaguruke baby ga go shake your bum go shake your bum bigali we go make you dance we go make you dance oya biryogo zamane it just shake your body shake your body it just shake your body shake your body yeah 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 devisi deja ni boy bahubu no music oya no music bakobga namwe ni mubyine oya ni mubyine baby girl you make me dance baby girl you make me physically hey you so pote romantically you so amazing oh ya bijogo baby girl to chicago takwereka kigali baby girl to mumbai yo yo bana babijogo muri he muze